turi mu kuri umuntu ushaka gutaha mu gihugu cye akaba yarakumiriwe agomba kuzakoresha izindi nzira jyewe nta mbaraga wenda mvuga ko mfite zo kuba narwana kuri uyu mwanya mvugaho ariko reka ntange urugero rw'ibyambayeho nashatse gutaha muri 2013 kugira ngo njye mu Rwanda naka passeport no kubisubiramo kenshi kuko nabivuze kenshi passeport kubera ko mfite carte consulaire nawe n'ambassade yemeza ko ndi umunyarwanda ntari n'impunzi ndewe mfite residence hano passeport barayinyumye n'amafaranga natanze aracyari kuri ambassade kari imyaka ishize ari ine icya kabiri nabaye passeport yanjye y'imbirigi niba mutamaye iyo ngiyo ni munshiriremo visa baranga ubwo mbese ko ari je wivuga abandi niba ari ukungo ko bakumira kujya mu gihugu cyabo no kubazataha bate kubyerekeranye n'impunzi za kera ariko rero reka ngiye mbivuge ko mbizi hari arete yatanzwe muri 1963 ishyizweho n'umukono na perezida Kayibanda bayita arete presidentielle ivuga ko abanyarwanda bose bari hanze bataha bakumvikana n'abandi mu gihugu abantu banze gutaha nyango iyo arete yo mu kwezi kwa gatatu cyangwa gatanu ahubwo batera igihugu ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 12 1963 ari ubwo izo nyenzi zageze ikanzenze ni kuri kilometero 12 umuntu avuye i Kigali ni ukuvuga ko hari hasigaye igitungo na Kigali bayifate ni ukuvuga ko muri 1933 kuri iyo tariki hari hashize umwaka umwe n'amezi atanu ngira ngo independence ibonetse urumva hari hakiri kare byatumye abantu bagira ubwoba koko cyane cyane nk'aho mu bufundu umenye narigeze kubivuga nibo bagize ingorane zikomeye cyane biza no gutuma hajyayo umuzungu witwa Vio mabonye abantu bari bishwe bakajugunywa mu mugezi witwa sinzi uko witwa ari kujugunya muri Nyabarongo wijugunya muri Nyabarongo wo mugezi bava hariho bavuga ko habaye jenoside mu Rwanda muri 1963 iyo jenoside rero ntiyaje kwemerwa ariko iyo ubungubu yo yaremejwe kugira ngo murabizi hemezwa ko ari jenoside y'abatutsi abahutu bo ntibavugwa bishwe na FPR ari nabishwe n'interahamwe ubwo twashyizeho agasaraba turabyihorera muri iki gihe ariko ntabwo tuzabiceceka numva solution izaboneka ari uko u Rwanda rwashaka uburyo bwo kumvikana n'abandi no kuvuga ko gutera ubwoba ngo bazabita inyangarwanda atari cyo kizarangiza icyo kibazo